Man, kunkubita icyo kibora, man. Stand ariko ubundi gute unyambariye imyenda? Imyenda igeze ubona mu rugo rw'iwanyu. Se man, ku buryo wavuga nabi, siko ufite umushiya, man. Man, kuki wanyambariye imyenda, man? This first question. Wambarire rimwe ibintu byose. Man, igihe wambonye mfata boro zawe, man, ibyo bintu wabimbwira? Byarigeze warafata bora zawe. Barabure, man, barabure, man. Eyo. So. Man, n'amabesho noja nkubise microphone, aramugaje, aramugaje. Nkomeze se, man? Man, abafana bacu, man, nyine. Nyinguruka, nyinguruka, nyinguruka. Eyo, man, bimeze bite se? It's your DG, ni njyewe muranzi na Onoji, sibyo? Mukomeze muduhe support nk'ibisanzwe kandi turabakunda cyane. Turabizi natwe muradukunda, nubwo mutabivuga, ariko muradukunda, sibyo? And wait, wewe. Yarangiye wowe. Ratakora subscribe, ukore share, ukorera, utange like. I mean, hamwe murakora subscribe, sibyo, kuri YouTube, noneho kuri TikTok murakora nako muratanga like. Murakora follow na share byose, unaduhereza na like da, nayo Seva mu turayikeneye nzira nanjye buriya. mvuga rata, reka mbabwire. Oya, ibyo twavuze, message zatambutse, sibyo? Ariko turabakunda, sibyo? Kandi mukomeze muduhe.